Ese iyi nkuru wari uyizi? Imfungwa 900 zakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu mujyi bita Oklahoma muri gereza. Ushobora kwibaza ibyo bintu bishoboka bite? Biragoye cyane kwiyumvisha ko umuntu wakoze amakosa agafungwa yakwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza agakizwa. Ariko imfungwa 900 zakirijwe icyarimwe. Iki ni ikimenyetso kikwereka imbaraga z'ubutumwa bwiza cyangwa se imbaraga z'Imana. Bishobora kuba wenda nawe hari icyaha wakoze ukibwira yuko Imana itakubabarira bitewe n'uburemere bw'icyaha wakoze. Ariko nje kukubwira yuko nta buremere cyangwa se nta cyaha kirusha uburemere imbabazi z'Imana. Reka dufate urugero ko muri bano bantu hari harimo umuntu wenda wafunzwe igihe cyose cy'ubuzima bwe muri make nyine yarakatiwe icya burundu, ariko akababarirwa ibyaha bye akizera ko Yesu Kristo yamubabariye ibyaha bye agahinduka akabaho ku bwe. Nawe rero ntukibwire ko wenda icyaha wakoze gifite uburemere cyangwa se kirusha uburemere imbabazi z'Imana. Igisabwa gusa ni ukwihana ndetse ukatuza akanwa kawe yuko Yesu Kristo ari umwami, ntuzakizwa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu, ariko ku Mana byose birashoboka. Kuri wowe ushobora kumva ko ibyo bintu bidashoboka nyine yuko umuntu nk'uwo yababarirwa ndetse akareka ibyo byaha burundu, ariko ku mbaraga z'Imana ndetse mu mbaraga n'ububasha n'ubushobozi bw'Imana ibyo birashoboka kandi cyane. Imana iragushaka ukuri umunyabyaha uko nguko umeze, wowe vayo uyijye imbere uyibwize ukuri, uyibwire uti Imana ibi byaha byarananiye, Mana mbaswe n'ibi byaha runaka, ariko nimuje imbere kugira ngo ubashe kubinkuraho. Nuzana uwo mutima uciye bugufi ubwiza Imana ukuri utaryarya, Imana nayo ubwayo izakwakira ukomeze, hanyuma yo ubwayo izakwihanagurira. Uko waje ntabwo ari kuzasubirayo. Nta kintu twe twabasha gukora kugira ngo twikize, oya, ahubwo dukeneye kwizera icyo Yesu Kristo yakoreye ku musaraba kugira ngo twebwe abanyabyaha nitubyizera tuzabone guhabwa gukiranuka. Shalom.